nkimara kumubwira iryo jambo we yaraturitse ararira amaze kurirana mubaza impamvu ubwo kubera ko yarafite ikibazo cya kindwara ya asima ubwo icyo kibazo cya asima cyatumaga umusore wese wazaga akaza akagenda kubera icyo kibazo nta nubwo azi gusoma no kwandika eh kandi nge nakubwiye ko narangirije mu ishuri rikuru ry'ubuhinzi n'ubworozi rya Isaya ibyo abenshi twiganye banarabimbwiraga bati nibwo tugiye kudusebya ukazana umutarize urukuno nta hantu barwigisha nta kaminuza wageramo ngusange barwigisha muri kaminuza nta nubwo uzi no gusoma no kwandika ubuho ubu kubera sheri ndi kubimenyamo gake genda kwigisha ari kugenda nyigisha Reka rero Fideli atuganirize atubwire iby'urukundo rwabo kuko njyewe ni ibintu nabashije kubona n'ubuhamya nabashije kubona mbona ni ibintu bitangaje mbona ni rwa rukundo rumwe tutakibona muri iyi minsi reka nze Fideli atangire atwibwira amazina ye yose ubundi aducire mu muri makeya ibijyanye n'urukundo rwe na Annunciata yongera bivuge kwa kundi nange nabibonye cyangwa se nabisomye Fideli waramutse nzewe neza mazina nkuko mubivuze ningiro nsanga Fidele nkaba naravukiye mu murenge wa Kinigi akarere ka Musanze ntara ya Majyaruguru nkuko mumaze kubivuga rero urukundo rwanjye na Annunciata nyiragukura byo kuri ubu ntabwo rukibaho urebye mu bihe biturimo byose byatangiye muri 2012 ndibuka icyo gihe nakoreraga stage aho bita ku murenge wa Musanze no murenge uhanye imbibi n'umurenge wa Kinigi icyo gihe nigaga kandi mu ishuri rikuru ry'ubuhinzi n'ubworozi rya Isaya Busogo twaratangiye stage turayikora ariko tukajya twiyakirira ahantu yakoreraga akora muri alimentation icyo gihe yanakoreraga umuntu ntabwo ya alimentation yariye noneho urukundo rwa ariko icyo gihe ntabwo naramurebaga nkamurabukwa ariko ntari namubwira ijambo ry'urukundo birakomeza stage za kurangira tujya ku ishuri ariko icyakibase cy'urukundo kikindimo ntari nakimubwira twaragiye rero tujya ku ishuri 2014 naje kurangiza amashuri maze kuyarangiza naravuze nti hahantu nabonye wa mukobwa ese yaba gihari kuko rwari urukundo naramukunze kuva kera ariko ntari nabimubwira ngo naragiye 2014 niho najyaga mpanyura kuko ubwo 2014 nkirangiza naje kubona akazi mu kigo kimwe cy'abahinzi bita Federation de Coopérative de Production de Pommes de Terre au Rwanda FECOPORWA mu mujyi wa Musanze niho cyakoreraga ariko nkajya mpanyura kugira ngo nkunde mpiyakirire ariko ndeba uwo mukobwa mwiza nari narakunze witwa Annunciata Annunciata rero bigeze muri 2015 wari waramukunze ariko utarabimubwira wowe waramurebaga gusa utarabimubwira noneho birakomeza 2016 niho naje kumubwira ko mukunda ari ku tariki 14 z'ukwezi kwa kabiri icyo gihe ndibuka naragiye ngura icyayi nk'uko bisanzwe nk'uko nahiyakiriraga ndetse ndamubwira kuko hari umunsi witwa uw'abakundanye Saint Valentin ubwo ndamubwira nti ese weho nta mushyira ufite bakwifurije Saint Valentin nziza bo araseka aravuga ati njye ntawe rero uyu munsi wafataga fanta tukifurizanya Saint Valentin nziza Annunciata yaragafashe umukimara kugafata naboneyeho kumubwira ijambo nari maranye imyaka murumva 2012 kugera 2014 imyaka ine nari maranye icyo gitekerezo tutarajya kure urumva kuva 2012 ubimubwiye 2014 nuko beriki byasabye iyo minsi yose nuko beriki byasabye icyo gihe cyose
icyo gihe cyose wenda sinavuga ngo urukundo rwa rukindimo ariko nanone iby'ishuri havuga nti nzajya mu rukundo none hari uko ndangiza iby'amashuri noneho ndahita ndahita mbyinjiramo mbyinjiyemo binararangira ndashaka ndashinga urugo iyi ni icyo cyabiteye na n'ayo masomo noneho ndavuga nti nyuma y'amasomo ni nasanga barantanze ubwo nuko Imana izaba yarabigennye nta kundi ubwo byarakomeje kuri uwo munsi ku tariki 14 nkimara kumubwira ko mukunda ubwo urumva hari hashize imyaka ibiri ndangije ariko njya mpanyura namureba mureba mwiga ukuntu ameze ariko ukurikije uko yakiraga abakiriya uko abantu bose baho muri iyo centre bamwe yumvagamo pe ariko nkimara kumubwira iryo jambo we yaraturitse ararira wenda nawe uraza kumuvugisha gatoya amaze kurirana mubaza impamvu ubwo kubera ko yari afite ikibazo cy'indwara ya asima na n'ubu ubwo wenda nimuvugane unarabyumva arakubwira ubwo icyo kibazo cya asima cyatumaga umusore wese wazaga akaza akagenda kubera icyo kibazo we mu byo yambwiye ati si none weho ni wehuje noneho cyangwa uze kunsonga ati ni wehuje noneho ufite gahunda cyangwa uje kunsonga nanone nk'uko abandi bazaga bakumva mfite icyo kibazo bakagenda rero njyewe anonsi yata ndagukunda kandi ngufiteho umugambi yanze kuvyemera muri rusange none se umubwira icyo gihe yuko umukunda cyangwa se wifuze yuko umukunzi wawe mwari mwarigeze byibuze mufata nk'umwanya mutoya muraganira twaganiraga bisanzwe akamba icyayi ariko ntari namubwira ko mukunda nawe ntiyabyiyumvishaga kuko yambonaga nk'umuntu usanzwe nyuraho nk'umuntu usanzwe ndetse we kubwe twaraganiye yambwira ko yakekaga ko naba ntakiri silibateri ko ari umugabo wiyakirira hanyuraho n'ibitabo agenda ubwo twarakomeje ubwo niyo mwaganiraga no mukazi aho ngaho nta bintu birenze wenda ngo mube mwasohokana cyangwa mujya ahandi hantu hatuje birenze twaganiraga ntitwari twagasohokanye namusangaga aho ngaho akanyakira ngiye kwiyakirirayo ubwo bikarangira byarakomeje rero ubwo nkimara kumubwira nti njye ngufiteho umugambi ntabwo ndi nk'abo bose bagenda bakumva icyo kibazo ufite bakagenda ubwo ati noneho niba ari byo byakuzanye pe niba utari nk'abo bose nta kibazo twatangira inzira y'urukundo ndetse ukurikije wenda hari n'abandi abaturanyi be nibo bamubwiraga bati ahubwo uriya muhungu ari kugushuka ukurikije ko we nta mashuri wenda afite nk'ayanjye kuko wenda muribuze kuganira nta n'ubwo azi gusoma no kwandika kandi njye nakubwiye ko narangirije mu ishuri rikuru ry'ubuhinzi n'ubworozi rya Isaya ubwo byarakomeje turakundana twamaranye imyaka ibiri dukundana ubwo urukundo rwaratangiye rurakomera ndetse hakaboneka n'abaduca intege bati se Fidele ugiye kuzana umuntu utarize ese umuntu ufite ikibazo cy'uburwayi bwa sima ubona bizagenda bite cyane ko na famiye yanjye itabyumvishaga muri rusange uburyo ngiye kuzana umuntu utarize kandi ufite n'icyo kibazo cya sima ariko ibyo ntabwo byadukiye intege njyewe na Annonciata twarakomeje urukundo rurakomera 2017 mu kwa 12 nibwo nafashe umubyeyi wanjye musaza wanjye turagenda tubwira ibyanjye na Annonciata umuryango wa Annonciata ngo twari tugiye ku imiryango iramenyana itangira kumenyana ubwo nanjye naragejeje icyifuzo cya ku babyeyi ko nshaka kurushingana na Annonciata nyira gukura bo ku babyeyi banjye bo ababyeyi habaga igihe bamwe bativanze mu by'inkundo z'abana babo akaba nari cyo cyiza uretse ko ubuho bisigaye byarahindutse hari igihe bagutegeka bati shaka kuwo kwa runaka niwe ufite ibintu shaka kuwo kwa runaka kubera impamvu iniye ariko ababyeyi banjye bo barabyumvise ariko hari indi miryango ba nyirasenge ba masenge bandi batabyumvishaga ndetse
bakana kongeza umuriro kugira ngo bibanya bipfe bya bintu bipfe bikananga ariko ntibyaduciye intege ku kutariki mu kwa 12 2017 niho umuryango wanjye wagiye kwa banonsi yatabaramenyana ubwo mu kwa mbere kwa 2018 nibwo twahise dutangira kwiga kabigira umubano mu muri kiliziya katolika ibwo twaratangiye inyigisho ziratangira twiga meza atatu mubano kuva mu kwa mbere kugera mu kwa gatatu mu kwa kane tujya ku murenge ku tariki 26 z'ukwa kane tujya mu murenge noneho kuri ku tariki 8 z'ukwa gatandatu 2018 ubwo nibwo twubatse urugo nge na Nonsiyata baturarushinze kugeza ubu rero nge na Nonsiyata hari n'abamutera abavuga batebye bati ubanza ya ndwara wari ufite ya ari umugabo waburaga ugereranyije uko yari turiye mu bitaro mbere ntari na muri za 2008 2008 nta cyumweru cyashiraga ngo atagiye mu bitaro yaje no kunyereka impapuro yivurijeho ibitaro hirya no hino za CHK ariko ndamubwira nti ibyo ntambwe ari byo byatuma ncika intege gihe naragukunze okay ikarita y'ubumuga nayo arakoze cyane arabufite kuko narayinyerekaga ariko sincika intege nkavuga nti naragukunze ngiye uko Imana yaduhuje naniko izatuma tubana ubwo twarabanye ubwo ku tariki 8 z'ukwa gatandatu 2018 nibwo twambikanye impeta ariko kugeza ubu muri rusange nkuko dusanze tumeze neza ndetse twabonye n'akana cyane ko abenshi banaravugaga bati uriya ntiyabyara kubera icyo kibazo cy'ubuhima rwose ntari umugore muri rusange ugiye kuzana ariko ubu wabonye ko ka bebe kacu kameze neza kitwa Ishimwe Ngabore Charles kameze neza ngiye na Nonsiyata tumeze neza gusa icyo nabwira urubyiruko rw'iki gihe cyangwa se abandi inkumi nuko urukundo ntacyo rushingiraho niba ukunze umuntu mukunda atari ukuvuga ngo iwabo bameze gutya cyangwa se nabakire cyangwa se mufite hiyi inyungu ye niyi ibyanjye iyo nshaka kuba narana nakwanga Nonsiyata dore ko iwabo bari mu cyiciro cya mbere ubundi cy'ubudehe twebwe ngo turi mu cya gatatu pe ntabwo ari ukuvuga wenda ngo bari bafite umutungo Fidele hari abantu benshi bamwirukagaho bafite imitungo b'abakobwa ndetse aribo bashaka nko kumwiteretera bafite imitungo ariko kubera urukundo n'iki ahitama Nonsiyata kubera urwo rukundo rwari rwabahuye ndi ikintu cya mbere mu buzima ugomba kuba honnête nyangamugayo icyo uvuze ukagikomeraho cyangwa icyo wiyemeje isezerano ugiranye n'umuntu ukarikomeraho kandi byaba mu bihe byiza cyangwa mu bihe bibi Nonsiyata rero kuba naramusezeranyije ko mukunda njyewe naravuze nti mu by'ukuri ndagukunda iryo ni isezerano tugiranye ntagomba kwica haba mu bibi no mu byiza ugakomera ku ntego y'isezerano ubunyangamugayo kwa munyangamugayo ukabukomeraho ukavuga uti niba ngiye mu kintu reka nkigemo ariko nzi cyo niba ari cyo ngamije ni iki ngiki ukagikomeraho nta kindi cyanteye ni ukuvuga ngo ubwo burere icyo kinyabupfura nakuranye no kuvuga ngo guhemukira umuntu ni icyaha muri rusange urumva wowe uravuga uti natinye guhemuka nibwo bwa mbere se wari ukundanye n'umukobwa oya ntabwo aribwo bwa mbere se kuki noneho wahemukiye babandi mwari mwarakundanye mbere ukajya gushaka Nonsiyata byanga bikunda hari umwihariko wamubonye hari umwihariko nicyo fiancée nanone hari ikimara hari icyo bita fiancée nanone uwo Nonsiyata ubwo umukobwa twaratanye n'umukobwa umwe gusa umwe gusa nabwo ubwo bitewe n'imico hari ibyo bita ubureba imico muri cyagiye cya fiancée ukabona wende uwo muntu mutazashobokana ariko Nonsiyata ngiye nkimubona uko nahanyuraga ngira nte nkabona ari we waba mu byifuzo byanjye ariko ntabwo mvuze ngo kurambagiza uburukwiga imico y'umuntu iyo ubonye iyo mico mutazashobokana
ubwo aho ngaho ubwo nini imana ibitanara bahuje buriya ntumuhamuhuje pe ntari cyagihe mu cyo kuvanga ndaguhemukiye ahubwo iyo umuntu mwana ufitanye urukundo cyangwa isezerano ukabona atangiye kubivamo nawe kurama kawe karenge eh niko bimeze none nanone na hari ikibazo none nakubaza nk'umuntu wije warangije kaminuza ugiye gushaka umudamu utarize ni ibintu biba bigoranye kuri bamwe na bamwe buriya ibyo bintu ntago wigeze ubitekerezaho ngo bibe byaguca intege cyangwa se wenda nk'abasore cyangwa se inkumi mwiganye zibe zakubwira ati se biri urimo ni ibiki ibyo abenshi twiganye banarabimbwiraga bati nibwo tugiye kudusebya ukazana umuntu utarize ariko muri rusange nta kidashoboka ubu urukundo nta hantu barwigisha nta kaminuza wageramo ngusange barwigisha muri kaminuza iby'inkundo by'urukundo rwo nta kaminuza wasanga yigisha iby'urukundo ahubwo urukundo urarukurana ukaruvukana noneho aba abize n'abatarize buri wese yagira urukundo ni ukuvuga ngo ahubwo abize cyane niba usanga na zangu wenda nuko nta bushakashatsi nigeze nkora ariko uzasanga zango z'abantu bize ahubwo arizo zitabamo amahoro kurushya za zindi z'abantu bize ubwo rero kuba ku rugo nto bisaba amashuri ntabwo bisaba ikintu cyose utarize n'uwize bose ni bamwe ngiye nicyo kintu nagenderagaho nkavuga nti kuba ku rugo tuzabana ubuzima bwose tuzabamo tuzabana karamata ngewe na Nonsiata nta kindi nanone dusubiye inyuma hari ahantu wambwiye ngo abasore benshi barazaga baje kurambagiza Nonsiata abenshi bapfaga ikibazo cy'uburwayi bwa sima wowe ntabwo wigeze ugira uvuga ute si umuntu ngiye kwishyiraho urwayi za sima ufite n'ibindi bintu n'izindi ndwara z'ubuhima ntabwo azangwaho ibyo bintu ntabwo wigeze ubitekereza byibuze ngo bibe byaguca n'intege okay nanjye nagakomozagaho ariko nkavuga nti ibintu byose kubera ko ubundi iyo uri umukristo nanone ibintu byose bigomba kubirageza Imana nanone kuko Imana niyo igena niyigena icyo kintu nanjye akinyerekana izo mpapuro yivurizagaho muri za CH kanahandi akambwira amateka ye yuko atamara icyumweru atagiye mu bitaro nanjye naje kubitekerezaho ariko nanone mbitekerejeho nkavuga nti mbirageza Imana ndavuga nti okay uko Imana izabishaka niwe nakunze uko yaduhuje izajya n'ibyayo ngiye wanonsi atanabwo ngomba kumwemukira nuko byagenze nkuko rero mwari mumaze kubyumva mukanya twaganiraga na Fidèle n'umugabo wa Nonsiata ni twe twaje hano rero Musanze kugira ngo tubashe kumva ubuhamya bw'urukundo rwabo n'ubuhamya bwadukoze ku mutima cyane turavuga tutsireka ubuhamya tubashe kuba twabusangiza n'abakunzi bacu kuri ubu ngubu rero nkuko muri kubibona umumama uri hano imbere yacu niwe witwa Nonsiata Nyiriwe. Nyiriweho neza. Amakuru. Amakuru ni meza. Bamaze kutubwira inzira ndende rero wanyuzemo wowe n'umukunzi wawe. Byari byifashe bite? Ukundi byari byifashe si. Nyine nabaga ku centre ku soko ahantu bita ku isoko rya mbere. Ubu bahita ku mutuzo. Uyu musore yaratambukaga ndi kumureba. Ariko sinari nzi kandekereza ubwo nyine nka musereva yarangiza kurya akagenda none yakoraga ibiki nacuruzaga icyayi none umunsi umwe hari kuri Severanti araza arambyira ngo anonsi yata ntago wafata fanta ngo ukaza tukaganira ngo ku munsi w'abakundana kumunsi w'abakundana sininje ngira umukunzi ngo umunsi w'abakundana se wari usanzwe uzi kubaho we warawizihizaga wowe ntago nawizihizaga ariko numvaga ko ari umunsi w'abakundana nyine usanzwe uzi uwo munsi kubaho nari nzi kubaho ariko uwo munsi nta muntu wari ufite mwawizihizanye ntawe nari mfite ubwo rero Fidèle araza arabimbyira amaze kubimbyira Ukibuka se yakubwiye ngo iki hari utugambo buriya yakubwiye byanga bikunda ntabwo yahise azabo ngo yihite avuga ati uyu ni umunsi w'abakundana hari ukuntu yabitangiye
nyina yarambiye ngo mbese ngo nta wafata fanta ngo kaza tugasangira manza kugira isoni ndi gutinya ese umugabo uri kumbyira ngo nimfate fanta ngende dusangire mwoka byaramwe nubuhoro manza natinya ubwo hasize akanya numva binjemo ndayifata ndagenda tuba turicaranye ndayakazi bantaya kazi da mva muri kontwara njiyari ndicara ubwo aratangira ngo amazina yawe witwa nde ndayavuga ngo none se ubu ngo ko nshaka ngo tukundane ngo sahize ewe ndavuga ndi gukundana gute wumva ngo nshaka ngo mbere umukunzi ngo kuko umunsi ari umunsi w'abakundanye ewe manza navuga ndi birava kure ndaceceka ndumiriza uko numva ikiniga kiraje vuga si mwoka byaramwe ubwo uyu mugabo agiye kunkunda camba avuga ndi rwose turukundo rurahabaga ariko sinzi ndaceceka asize akanya aravuga ngo urarize nti ngo humura ngo ubwo ninjije kuguhoza nti surampoza ikindi ko mama namubuze kera nkarira none wakikubitaho n'ikigeragezo cy'uburwayi ndubwira kubona nje wankunda ngo nzakumarira iki ubwo umusore tuguvuga nibyo aba aragiye ndavuga ngo nzabitekerezaho aba aragiye yafana nayimaze ubwo nyine abiyo mbonaragarutse yashyize nk'igihe kingana iki igihe yabimbwiriye ari hasize nk'amezi abiri mbona araje amata telefone se yari yatwaye byibuze wenda ngakwandikire ka sms cyangwa wenda ngaguhamagare icyo gihe sinari nzi ibyo gusoma nanga ibyo bya sms nenda menya ngo ni ibiki ubusanzwe nta nubwo uzi no gusoma kada nuko none hagarutse nyuma y'ago mezi numva wagiraga telefone oya nyuma y'uko kwezi yaraje nyine abarambiye ngo kanya kuri Saint Valentin ntago yahise kwaka nimero cyangwa nta telefone wari ufite kandi nta nimero yanyatse ubwo bwa kabiri hubwo niho yanyandikiye nomero aravuga ati ngo ati nzisize ku gapapuro n'uje uranyenereje urambipa ati njenja ndaguhamagara kuyumbipyeho ndi ubwo sintangiye kumwemera nta telefone wari ufite ubwo yashaka kuzajya umubipa gute gukoresheza abandi ubwo rero namubipa agahamagara tukavugana nkumva ndi kumwiyumvamo nkumva ndi kumukunda kavuga ndi si kabandi banyanze ngo humura weho ndagukunda ngo singubeshe ibintu birakomeza rega abaze kungurira telefoni anguriye telefoni noneho nanje menya guhamagara ku izina rye ubwo turakumerekana urukundo ruba ruruzuye none se ko wumva yuko hari uburwayi wari ufite bwatumaga abasore bakwanga hari abasore bari baragiye bakugeraho kenshi bakakwangira uburwayi bwawe ubwo we nicyo cyizere wahaye uyu musore kugira ngo wumve yuko we atazaba nk'ababandi icyizere namuhaye ni uko yavugishije ukuri nabonye azanye ababyeyi mu rugo ati rwose munsabire ababyeyi yabazanye nyuma ntabwo yahise abazana mugitangira gukundana birumvikana icyizere sinamugiriye uyu mbese icanya yacu cyo niyumvishijemo nyine ngo umurutishe ba basore bandi bose baguhemukiraga bamwe bakwangaga bakuziza uburwayi bwa sima njyewe uko namubonye aje yari yitonze pe ntabwo yari ameze nk'abasore bubu tinya umusore twicaranaga pe ntiyigeraga nkoraho byo gukora kozwa kw'abubu ngo ari ku nkarisa yenda ntabyo ntanakipe ndavuga nti nyamara w'imungu afite umutima ntisika abandi bazaga bakambwira ko kugira tubane barabirangiza utuyiwe ko nta kibazo ari kuvuga nti nyamara y'umenya ari ukwe numva mbwijije ukuri narwara kansura bisanzwe mbese numva mwiyumvishijemo gutyo nawe uguye mu rukundo anje mba nguye mu rukundo none se uvuze yuko utize ubundi wagarukiye mu mwaka angahe nagarukiyemo nta nagumye
nubwo wigeze wiga no mu wa mbere primaire ababyeyi banje bagiye ndi muto musaza wanje nkurikira we ariga nje barangira ngo ninje ndaragira intama ngo mbese mukobwa ari kwiga ibiki ubwo umugore wa mama wacu nuko ntize nta nubwo se no gusoma no kwandika ubu ho ubu kubera sheri ndi kubimenyamo gake genda kwigisha ari kugenda nyigisha ibihekanye ni watangiye kubimenya ingo davye kane natangiye kubimenya umwandikira unutu wa ka SMS ukamwoherereza ukamubwira habura haramagambo ni nkaye magambo kunda kumwandikira uko umubwira umbyaga ngo sheri ngo wiribute nje ko ngo niriwe neza nawe akambyira ngo yiriwe neza ukabyandika neza akabona ni ikinyarwanda kimeze neza ni ikinyarwanda kimeze neza Nese ko numvishe umugabo we yarize yarangiye yize primaire we nta primaire wigeze wiga yiga secondaire arayirangiza waho ngaho ntiwigeze uhagera yiga na kaminuza ndetse arayirangiza uburiye wowe wumva umuntu nk'uwo nguwo warareba gukabona murakwiranye koko Yewe muri nje numvaga ko tudakwiranye naravugaga ngo ari kumbeje Mbese ndona byiyumvishijemo neza Ubwo kugira noneho byumva uvuga ati uyu muntu noneho twajyana ku murenge twava ku murenge tukajya kwa padiri ni iki cyabigushyizemo Ikintu cyabinsizemo habaye kwizera umwuka w'Imana waraje uramba turatizere atura musore n'ukundi nkweto yahengamye ariko gushaka ndo yakubeshe ubwo nanje ndahaguruka ngenyeze ukeka uvuga uturamuntu ari kunshuka namara ku wenda hari ibyo ari kunshakaho azahita ajya kwibanira na ba bakobwa biganye ibyo nta nubwo nabitekereje nkimara kumva ko atari kunshuka ndumva rero murabyumva rero ni ibintu byiza cyane Anonsiya taravuga ati njyewe no mu wa mbere sinigeze mpakandagira kubera ibibazo by'imiryango nibyo ni ibintu abantu benshi twagiye ducamo ntabwo ari we wenyine ni ibibazo bifitwe n'abantu benshi ntagara Anonsiya ta wenyine ariko yaje kubana na Fideli warangije kaminuza ubu ngubu ni umugabo utunze umugore bafite umwana nkurikije n'uburyo banyakiriye urabona yuko ari abantu babayeho neza ubuzima bumeze neza Anonsiya ta none reka wenda nongere nkubaze ukimara kubana na Fideli ni iki noneho wamubonyeho kidasanzwe kirenze uko wari usanzwe wowe umuzi icyo namubonyeho kidasanzwe ni uko anyubaha nanjye nkamwubaha kandi tukomeza gukundana kurusha uko twari tubanye ubu bwa burwayi bwarakize cyangwa uracyarwaragurika nka cyagi ubu ngubu ntago ngirwaragurika ariko bugenda bukira buhoro buhoro ariko ari nkambere ntago ari nkambere noneho wenda dusoza sinzi niba wagira inama abantu bifuza gukundana ariko ugasanga bari gushaka abantu bari mu cyiciro kirenze icyabo cyangwa se bashaka gukundana na babandi bafite ubushobozi burenze ubwabo nabagira inama ko bagomba gukunda bakunze umuntu ndi bakunda ibintu cyangwa se amafaranga urwo rukundo rwo gukunda ibintu cyangwa amafaranga bakabireka umwana wa mwisende mwana namwise ishimwe ngabo icadi niwe wa mbere niwe wa mbere kabiri tumutegereze ryari mutegereze mu myaka ibiri iri nyuma uyu nguyu yagize igihe kingana iki uyu nguyu yagize amezi atandatu nizere yuko azamenya ariko amateka y'urukundo rwanyu nabasarwandika ubu rero ababyeyi uranizera yuko nawe utazamuhitiramo ukambwira ati ndashaka yuko ujya kubana na kanaka kwa kanaka oya ntago nzamuhitiramo azihitiramo kuko urukundo ntago baruhitamo rusanga uwarushatse urakoze cyane
namwe murakoze.